Ati ntujya guseka zigashoka. Alfred yasinziriye, wagira ngo ni inyana irimo kumviriza umwotsi. Ariko Melanie nawe ntiyoroshye guhoberana. Muhobere Alfred, ongera ugwemo. Amashyi n'impundu. Udafite ishyari nabaha amashyi. Melanie ati warakoze ku nkunda. Hanyuma Alfred ati je t'aime jusqu'à l'infini, maze aze hano. Ariko amashyi n'impundu, mukagira inama gutyo. Ahubwo rero uyu w'Imana bare ndebera umere. Yego, reba aho ngaho muri iryo bango, urebe ibanga maze ubitaze bitaze. Ati zamura musumba zose. Melanie, bityo yewe ntabwo ucukere gatoya. Ati zamura musumba zose ikiganza cyiza, maze urebe mu musumba zose. Amashyi, impondo. Atakiriho impeta y'urukundo ngukunda. Ati ni impeta izira umukunjo, kuko nanjye ntaziha konji mu kugukunda. Amashyi mukayabima. Hanyuma kandi icyo gihe iyo ukoze ikimenyetso nk'icyo cy'urukundo, profitiramo uhobera umukobwa. Amashyi n'impundu, mukagira ingabo. Maze ndore. Hanyuma pare izo ndabo ni ubusitani bwiza bukomoka ku mubyeyi Jacques, ariko nawe bigenza neza bugabira umwana we Alfred. Ati izi ndabo zijye ziguhumurira, maze kwa kundi nzi romantically, yes, ubwiza bujye bureba buri gihe kwa Melanie, kuko nimukamisha nyamuseka zigashoka. Mwongere abadafite konji mu gukoma amashyi mubashimire. Ati si ibyo gusa mukundwa, ati naguteguriye n'impano. Ufite impano Alfred yateguriye Melanie, atambuke yegere imbere, hanyuma amushimire. Ati mukunzi mwiza. Aragira ati mbese wiriwe gikundiro, uwo mvuga bose bakibaza, ndamubona umutima ugatuza. Ubwo Melanie nkwiriye kukugira ukangira, ndabona uzusangiza isi inzozi, nkorezi umutima utarahaba, ni wowe nahisemo, ngwino umbere umufasha, icyo ngirira bwangu ntariheba, nkorezi y'umutima utarahaba, nkorezi y'umutima utarahaba. Ngaho ikiganza kimwe gifate mu bitugu bya Melanie, ikindi kimushyikiriza impano, hanyuma imfura zikomeze zibashimire. Kandi ubwiza buri gihe bujye bureba nuko nuko kagira Imana kure cyangwa amashyi n'impundu. Nuko nuko Melanie ati mukunzi, ndagushimira ko uri umusore uvuga ijambo ukarikomeza, uri rudakenesha. Zamura uwo muriro. Melanie kandi nawe ati burya ibirenge bigimba kujya imbere, akagabo kamwira kandi kuzamura. Ati urukundo nkunda nanjye wowe ubuzima bwabyukaga. Hari impano mukamisha nyamuseka zigashoka yateguriye umukunzi, ariko amashyi n'impundu mukagira inama, tumushimire cyane. Muryango wa Jacques Ndimwebwe, amashyi n'impundu rwose byaba bikomeye. Akono pare akono rakoze cyane DJ National, merci. Nyakayonga ni umusizi yaritahiye. Nyakayonga ka Musare ka Karimunda, mu gisigo kwibyara gutera ababyeyi neza, yaravuze ngo nawe musenge musagurire, muhe urubanza mureke abanze, nabanza akwiye kubanza munyurwandagano wa Mutabazi Manase. Nyakugira Imana gejeje umubyeyi nk'uko agushimire. Tambuka mu cyubahiro mugomba, wegereye abana. Imfura yibarutse neza ikwiye gushimirwa. Atambuka Rudasumbwa, amashyi n'impundu tumushimire. Yibarutse neza. Tambuka.